kuriya guca mbere ko nkuri video nabisabwe n'abakunzi banje icuro nyinshi ese ngo nibice umugabo yareberaho kugira ngo byibuze arebe ko umugore byanze bikunze uwo mugore ntabwo mukene mu buzima bwe ibiri ibintu ni ibintu giye kukubwira umugore naramuka bikubwiye nicyo giye kugira ngo ufate ya mbere umureke kuko iki gihe bizabigeze ku rwego rukomeye cyane Nibiriya mpica kuri twa tuvido twubwenge by'amaherezo buri munsi nawe nibiri n'umugore uri kureba iyi video ntusigire ubwira ubugabo ibi bintu kuko ni ibintu abagabo babasha kwitondera bagasesengura kandi ni ibintu bibi cyane nibiri ugomba kwitondera hamwe nanjye buriya mpica kuri subscribe nibikiri mushashe kuri YouTube channel nababwiye kari buri munsi everyday tukadoduba nibyo tugiye kurebaho ese ubwa uriyubaha cyangwa ntabwo wihesha agaciro cyangwa wumva ukwiye gusuzugurwa uzasanga abagabo benshi muri ubuzima bakunda gusuzugurwa n'abagore bakunda kwirengagiza kugasuzugura abagore baba basuzuguye kubera ko abo bagabo babumva badashaka kuba bonyine cyangwa se bifuza kuba baryamana n'abo bagore ibyo ni ubuswa cyane ariko hari ibintu mbere na mbere udakwiye kwirengagiza umugore nawe mukabigukoreye hari ibintu nk'umugabo ukwiye kwitondera ko wabyaba byiza ukaba wenyine kuruta uko abana n'umugore ufite imico mibi akaba iruhande rwawe muri iyi video ishobora kuba yababaza ibyumviro byawe ariko ribuze kurangira video nibwo uri bubashe gusobanukirwa n'ibiki biba biri mu mutima w'umugore n'ibintu umunani ngiye kukubwira umugore mwiza yakabaye atabasha kukubwira icya mbere umugore muzima ntabwo azigera kukubwira ibijyanye na size ngo umugabo wanjye size ntundi akakubwira twenda size yawe ntabwo ari sawa kuko umunsi yakubwiye ibintu nk'ibyo ngibyo nta kindi kintu kizaba kimutegereje uretse ko wamutira ishango kamuti mihanda azaba ari uwo kujya ku muhanda ntabwo ari umugore ukwiye kuba mu buzima bwawe birashoboka ko birini n'ikimenyetso kiba kigaragaza ko uwo mugore mbere y'uko akubwira ibyo bintu birashoboka ko yaba yarebye filimi z'urukozasoni nyinshi cyangwa se akaba yararyamanye n'abagabo benshi mbere y'uko buhura cyangwa se akaba ari ubundi buryo buhari yuko umugore asobeye kuba ari umuntu uri muri ubwo buryo bwo kubaciriritse no kubakunda imibonano mpuzabitsina cyane ikindi gikurikiraho undi mugore wese uzabasha kuba yakubwira ibijyanye n'uburebure bwawe ibiro byawe cyangwa se atangira kugucira urubanza bimwe mu bintu by'imiterere yawe n'ukuntu umubiri wawe uteye nyamara we ntacintu wabikoraho mu bintu mu gihe ntacintu wabikoraho bivuze ngo abo ntabwo ari abagore bakwiye kuba mu buzima bwawe ntabwo ari umugore mukwiye kubakana umuryango cyangwa ngo mwubakane ubwami buzabamo abo bantu bita ku bintu bidafite umumaro nyamara mu gihe wose nk'aho uri kubabwira ibintu bifite umumaro bakaba nta kintu ubwabo bari kubikoraho nta n'ikintu babibyaza umusaruro wose umugore wo kwitaho mu buzima bwawe si n'umugore wo kugira ngo agume mu buzima bwawe ikindi cya kabiri umugore azakubwira ugahita umuvana mu buzima bwawe umugore uzajya guca intege mu gihe cy'intege nkeya zawe buriya abagore baremeye kugira ngo bazajye bashyigikira abagabo ni niko imiterere yabo imeze ni impano bahawe n'imana kuba badushyigikira kandi tukaba abanyembaraga umugore ashobora kuba byibuze yakongerera imbaraga nyinshi mu mubiri wawe agatuma confidence ziyongera muri wowe mu gihe iminsi yawe ari uri guca mu mvago ubabaye ashobora kuba yatuma wiyumva nk'umwami mu gihe wumva watsinzwe ashobora kuba yaguhereza ibitekerezo byiza mu gihe wowe ubwawe utizeraga ukizera ku ijana ku ijana mu buryo nta n'undi muntu wigeze abikubwira umugore ashobora kuba yagufasha kugira ngo ubanze ukire muri wowe woroherwe ugire imbaraga kabone n'ubwo hari abandi bagore bakora ibitandukanye n'ibyo ngibyo aho kugira ngo abashe gushyigikire akubake ahubwo azagerageza buri munsi kuba yakubabaza akuzanira negativity zihoraho za buri munsi akubwira ibintu bikubabaza akubwira ko ibintu wabyangije waswase uri umunyamyaku nta bintu bizi mujye ukora cyangwa se akaba yakubwira ngo nari narabikubwiye ko ibintu utabishobora warabikoze cyangwa se ashobora no kuzakwita kuri umuntu w'umuswa mu buryo aba asa nk'aho ari gukina ariko mu by'ukuri ayo magambo umugore ashobora kuba yayavuga ntiwumve ko ari ibintu bya hatari ariko mu by'ukuri yo ni nk'intwaro yica n'uburozi bukomeye uzi impamvu bene amagambo nk'ayo ngayo atuma ubwawe wiyumva nk'aho ntabwo ushoboye azatuma ubwa utangira kwishidikanyaho mu gihe ugiye kugerageza ikindi kintu wongera gukora cyangwa ugiye gufata risiki wongera gutinya ibyo umugore yakubwiye ngo nari narabikubwira ubushize birakunanira ubutaha umugore yakuca intege buri munsi bituma nta kintu wabasha kugeraho nyuma ya byose nta muntu iteka muri ubuzima uba ashaka kugira ngo buri munsi akomeze kwibutswa intege nkeya ze ibintu byigeze bimunanira rero iyo umugore yabikubwiyeho birakunaniza umva neza
nk'umugabo mbere na mbere muri ubuzima nyine ugomba guhura n'ibibazo gahura n'imbogamizi. Iyi si izakubera isi itoroshye, uzakubitwa hasi, uzajya ku mavi yawe inshuro nyinshi, ubabare, uzahomba ibintu byinshi. Nibyo birashoboka, ariko hanyuma na nyuma ukeneye umugore ugomba mbere na mbere kutaguca intege, ugushyigikira, uzajya buri munsi agushyiramo imbaraga. Ukwiye kuba uri kumwe n'umugore ubasha kugushyigikira, waca muri ibyo bibazo nk'umugabo n'ubundi ntaho uzabikwepera, akabasha kugushyigikira akaguha imbaraga. Ariko utari kumwe n'umuntu wa mbere mu bambere mu baguca intege, uwo niwe mugore ukwiye kubana nawe kuruta uko wabana n'umugore uzaguca intege. Umugore ubasha gufata ugakira, umugore uzaba uri kumwe nawe mu gihe abanzi bawe bizera ko ndetse uzaguma hasi mu gihe uzaba watereranywe. Umugore mwiza azakwishigikirizaho, akwizere mu gihe abandi bose bagutereranye, azajya abona kuri umugabo ubashe buri kimwe cyose mu gihe abandi bose nta n'umwe ubikubonamo. Mu gihe umugore mubi iteka we yita ku bintu bimara igihe gito, byaterambere biriza igihe gito, kugira ngo we abashe kwiyitaho agaragare neza mu bandi, wazakomeza buri munsi agushyira hasi udufurango kure ashaka kutugaragaramo neza, akubera imbogamizi zo kuba watera imbere. Icyo nicyo agiye kugira ngo umugore umuvane mu buzima bwawe, mureke agende. Icya gatatu umugore azakubwira ugahita umuvana mu buzima bwawe. Umunsi azavuga umu ex we azajya atangira kujya kubwira ubwo bahoze bakundana. Buri umugore akunda kuvuga ku mubano cyangwa se ku rukundo yagizeho rwahise, ntabwo ari ukugusuzugura gusa, ahubwo biba byerekana ko byanze bikunze ari gufata wa muntu ugabo bahoze bakundana wa mu ex we nkaho uwo mu ex kurincira kurenzeho. Nta nubwo ari ukuvuga ngo kurenzeho gusa, ahubwo aba ari ukuri koko, uwo mu ex aba ari kuvugaho wahise aba akurenzeho. Iyo umugore akunda kuvuga ku mu ex we bahoze bakundana, ibyo kenshi nibyo bashatse kukubwiraho, ubukwiye kwitondera. Biba bivuze ngo ukakomeza kuvuga amagambo ya buri munsi avuga kuri wa mu ex we, abamukumbiye bikomeye cyane muri we, kuko amagambo y'umugore iyo ari kuvuga ku mu ex we niyo abasha kuvuga no kugaragaza ibimurimo muri we indani ni mu bitekerezo bye. Umugore rero uzavuga ex we nicyo giye kugira ngo umusezere ave mu buzima bwawe, kuko akenshi buri umugore ufite umutima mwiza ugukunda ntabwo azigera abasha no kuba yatekereza ku mu ex we. No gihe azaba atekereje ku mu ex we azumva ari ibintu bimuriye, yumve aramurambiye, amuteye n'umujinya kuba atekereje ku mu ex we gusa. Icya kane, buriya nanone umugore uzakwigisha kuba umugabo agatangira kujya gusaririza akubwira ngo bu mugabo. Ubundi abagore, umugore naramuka akubwiye ngo nicyo giye kugira ngo ugaragaze kuba umugabo, akakubwira ngo umugabo wa nyawe ntiyabasha gukora ibintu nk'ibi ngibi, umugabo nyawe ntabasha gukora ibintu nk'ibi, umugore nagerageza byibuze kuba yatangira kugukoresha gutyo, akoresha amagambo ye, banza wumve neza, nk'umugabo ukwiriye mbere na mbere rimwe na rimwe gukora ibikorwa by'umugabo rimwe na rimwe mu gihe muri make wabaye nk'igiswa. Ariko nanone si umugore ugomba kukubwiriza igihe ukwiriye kuba wakora ibikorwa by'umugabo. Umugore mwiza aba agomba kumenya aho agomba kugarukiriza, abakwiye kumenya ko umugabo bari kumwe ariwe muyobozi mu rukundo bari kumwe nawe, agomba kuzagerageza kugushyigikira kuruta uko yakubwira ndetse no kuba yagusuzugura agusuzugurisha uburyo ki agomba kukubwiriza niba ariwe ugomba kuba umugabo. Ntumubyumve nabi, niba uri umunyantege nkeya mbere na mbere ugomba gutangira gushaka uburyo kishyira ibitekerezo byawe hamwe, ntabwo ukwiye kuba waguma muri ubwo buryo bwo kuba uri umunyantege nkeya, kubera ko uko waba mwiza kose n'uko washyigikira umugore wawe uko ariko kose hanyuma na nyuma bizarangira n'ubundi atakaje kukwizera ndetse no kukubaha, ndetse n'urukundo rwose ruzagenda rugabanuka umunsi uzaba uri umunyantege nkeya. Niyo mpamvu rero ubundi nta muntu wubaha umuntu w'umunyantege nkeya, no muri iyi si umuntu w'umunyantege nkeya ntabwo yubahwa, ahubwo bubaha umuntu ufite ibitekerezo byo kuyobora n'umugabo muzima nyine udafite intege nkeya. Niyo mpamvu ntabwo ugomba kugaragara nabi cyangwa kugaragara nk'umunyantege nkeya imbere y'umugore. Icya gatanu, ubundi umugore uzegereza inshuti yawe, inshuti zawe ukabona atangiye kujya asabana nazo cyane, umunsi azajya kubwira inshuti zawe akakubwira ubwinshi ubwiza bw'inshuti zawe cyane, ukabona ufite urugero inshuti atangiye kuba nayo inshuti cyane, batangiye kujya bavugana bikomeye cyane, barasekana bikomeye cyane birenze, bamara n'umwanya munini barebana. Icyo nicyo gihe ugomba kumenya ko uwo mukobwa ugomba guhita umuvana mu buzima bwawe cyangwa uwo mugore, kuko hari abantu bazanyita nkaho njyewe ibintu ndi kuvuga hari wenda
nsa nkaho nzanye ibintu byo gukabya cyane, ariko mu byukuri birasa nkaho mwe mutari kwa muri realite ya nyayo. Bivuze ngo murasa nkaho mufite bimwe mu bitekerezo by'aba feminist bibari mu muri mwebwe. Tekereza ati, niba umugore muzima wakwiriye kuba ari hafi inshuti zawe, ariko nanone ntakabye, umva neza, uko isi yose yagerageza kubahakana ibintu ngiye kukubwira, hari ibintu byita sexual tension. Akenshi iyo ibintu byinshi bikomeje kwivanga ukabona nk'umugore wawe akomeze cyangwa se umuntu muri kumwe w'umukundana amaranye umwanya munini asa nk'uwitegerezanya n'inshuti yawe, bafitanye ubushuti budasanzwe kuruta ubwo mwebwe mwari busanzwe mufitanye, baramaranye umwanya munini baganira, bivuze ngo aho ngaho babyoroshye umugore iteka n'iteka we yaba yahinduka. Umugore mwiza azakomeza ashyira umwanya hagati y'iyo nshuti zawe, bajye baganira ibintu bike bishoboka, kandi nandi ubwo azigera yegerana nabo cyane. Ntabwo ari umuntu uzajya barana nabo igihe kinini mu gihe udahari, mu buryo bwo kugira ngo akubahe. Muri make nandi ubwo azajya yiyemera kugira ngo amarane umwanya munini ari kurebana n'iyo nshuti, barebana mu maso amaso ku yandi, kuko nyuma y'ibyo bintu urukundo rwanyu mu gihe umugore asa nk'uwigereza inshuti zabo ukaganira kurusha uko mwebwe mwaganiraga, bivuze ngo urukundo rwanyu rwubakiye kuri zero. Buriya umugore nta wundi muntu, niba muri gukundana, niba muri kumwe, nta wundi mugabo bagomba kuba bari in touch, bari kumwe, bari gukorana cyane kuruta we muri kumwe, yaba n'inshuti zawe. Icya gatandatu tukwiye kwitondera, umugore naramuka akubwiye aya magambo nanone nicyo giye kugira ngo umusezerere, umunsi azakubwira ngo uri umunyamahirwe kumfite. Iyo umugore akubwiye ngo mbega ukuntu uri umunyamahirwe kumfite, icyo ni ikintu gikomeye cyane tukwiye kwitondera. Ni ikintu tukwiye kwitondera gusa, ahubwo biba byerekana ko umukobwa afite kwikunda gukabije cyane. Biba binasobanuye ko ubwe yifata nkaho asa nkaho arenze. Birashoboka ko wenda nk'iyagiye muri DM cyangwa se wenda muri inbox ashobora kuba afite abasore benshi bari kumwandikira, abasore benshi bashobora kuba ari abasore banakurenzeho bafite amafaranga. Birashoboka ko rero bashobora kuba bamubwiye ko ari mwiza, umukobwa agahita atangira gutekereza ko kuba ari kumwe nawe abo basore bari hanze baramushaka baranakurenze. Umunsi azatangira kukubwira ko uri umunyamahirwe kuba umufite, biba bitangiye kubona ko ari cyo kimenyetso cya mbere amaze kubona ko hari undi muntu hanze ukurenze, hari urubuto mu mutwe rwatangiye kujyamo rumubwira ko byanze bikunze utakira umuntu muberanye, bitekereza ko umukobwa ashobora kuba akurenzeho. Ndamubwiye ngo nicyo giye kugira ngo rero nawe niba umukobwa akubwiye amagambo nk'ayo, mwuzurize ibyifuzo bye. Niba ubwe nawe yashaka yabonaga ko akurenzeho, nicyo giye kugira ngo nawe umusige wikomereze wite kuri gahunda zawe, ita ku nzozi zawe, umureke agenda ashakisha wa mugabo kurenze. Icya karindwi, umukuru uzakubwira ngo ntukure amafaranga ahagije. Buriya ni byiza ku mugabo wese kuba yafata umugore akaba yamushyigikira, akaba yamuhereza ibintu byose bishoboka, ariko umuntu uzaca mu bigore nyine nk'umugabo wese, ntabwo buri muntu uzahora ufite amafaranga yo kuba wahereza umugore. Hari igihe biba ngombwa nyine ukagira mu gihe cyo guhomba tubona amafaranga. Umugore rero muzima akwiye kukwihanganira mu gihe muhuye n'ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo. Ariko umugore mutazashobokana umugore utagukunda, iteka azahora complaining gukorera amafaranga make, n'ufite amafaranga ahagije, buri munsi azajya kubona nk'aho buri kimwe cyose uri gukora nta na kimwe gikunda, ubuzima buri kubamo byose ari wowe. Umugore utazicirana nawe ngo agufashe agushyigikire mu iterambere ryawe, mu bandi mushobokane, icyo gihe banza umve neza, nicyo giye kugira ngo nawe rero utangire ufate umwanya witekerezaho. Kuko akenshi ndabizi neza mu mimerere y'abagabo mu buzima bwacu birababaza cyane nk'umugabo iyo tutabasha kuba twahereza abagore dukunda tukabahereza ibintu byose bifuza. Ni ibintu bitubabaza. Niyo mpamvu nk'umugabo aba agomba gukora cyane agashakisha amafaranga, agashakisha iterambere. Ariko nubwo aba ari gushakisha iterambere, ntibivuze ko nanone uwo mugore akwiriye nanone kuba yabigukoreza isoni cyangwa se ngo abigucire urubanza, abihere hariho agutangira kugusebya kubera ko utari gukora amafaranga menshi, kubera ko utari kumuhereza ibintu nawe ubwawe uyu munsi udafite. Uzakwangira ibyo ngibyo akakubwira ko udafite amafaranga menshi ahagije, uwo nguwo si cyo giye kugira ngo agume mu buzima bwawe. Mwuzurize inshingano, umubwire uti genda ubumuvire mu buzima, azashakisha undi mugabo ufite amafaranga kukurusha. Jya umenya ubwenge. Icya munani ari nacyo cya nyuma, umugore uzakubwira ngo ubundi bize. Buri umugore uzakubwira ngo ari bize ntabwo ahari, bisobanuye ko
asigari kukubona nkaho utari umuntu w'ingenzi mu buzima bwe. Ntabwo uyu munsi buriya ku mugore wa nyawe ntabwo kuri kalendari ye biba bifite icyo bimaze. Amasaha yariyo yose uko yaba ari gukora kose, icyaba kiri kujya mbere mu buzima bwe bwose umugore, nta mugore muri ubuzima waba bize ku mugabo akunda, nta mugore ugira umwanya muri iyi si ngo uburire umugabo akunda cyangwa umugabo aha agaciro. Nyumva neza ibyo, none urungire ubyumve. Nta mugore neza muri iyi si ujya uba bize ku mugabo akunda cyangwa aheza agaciro. Kimwe n'uko umugore rero utangira kukubwira ko ari bize, bivuze ngo ntabwo agufitiye umwanya. Nakubwira ko ari bize icyo gihe buri munsi, bizaba bivuze ko rekera umukobwa yaranje kukwirengagiza mu buzima bwawe. Kuko iteka ntabwo umuntu uguha agaciro cyangwa se umuntu wita mu buzima bwawe yaba bize. Ntabwo ibyo bintu bijya bibaho mu buzima bw'umugore ngo abe bize ku mugabo akunda. Uramutse uri ingenzi kuri we, bivuze ngo uba utakaje agaciro kuri we. Iby'ingenzi kuri we rero nkubwije ukuri, uyu munsi wataye agaciro, ntabwo gihari. Byari ibintu umunani ashaka kukubwira, ndetse ugomba kwitondera ku mugore. Umugore yakubwira ibi bintu akaba aricyo agiye kugira ngo uve mu buzima bwe. Niba ushaka no kujya ubona video nk'izi ndetse nyinshi zose zizajya ziza buri munsi ku bantu bashya ndetse baba barakoze subscribe, ndabizi ko baba mwabirangije. Ntiwagira hano utarakora subscribe, ndakukunda cyane cyane. Mukanya arazana izindi video. Love you so much.